Ndi Papa Sava. Banza kurwimba. Ko indepura ari nyinshi gutya, ibishuka bakajya mu bishuka gutya bagakonka. Abana twarabikoraga kimwe. Bagakonka gute? Kujya gukuramo utuntu twasigaye. Byabaga byahiye cyane. Bakajya barakonka. Ngo ni indepure. Kera bajyaga badutunga mu kigo gutonora. Mwamuma abana. Iyi Bayite none. Iyi ni inkono. Musa, niturangiza urahita ukonka. Irareba nk'indaya. Ikindaya kiri he? Iyo kijya turi gutonora. Bro, gukonka ntabyizi. Ntabyo nzi impamvu. Alesi uramuzi ko azi gukonka? Ale. Ni indaya. Indaya. Kandi yari indepure. Iki noneho cyitwa ngo iki? Iyi ni intuntu. Ni intuntu. Intuntu cyangwa imbihiri. Inkashi. Gisa n'ikibishyi. Oya, kiraryoha ahubwo kigira urwagwa. Kigira urwagwa rwa Cyo cya mbere ubundi ku rwagwa muri Mpamvu Afurika. n'umusaza agira urwagwa, haba harimo ibitoki bivanze byose. Kuri iki Iki ni iki? Nyayo se ahubwo yaribwa. Barayirya. Nanjye ndya kane. Original. Twamaze gufata komande udahari we. Nshaka kunywa indepure wowe. Indepure tuzayinywa. Indepure noneho iriho itafari, ishumi yanjye. Si uba uri kubikura ahantu kure? Ni kubera bahise yihuta, itaka ryose ryabiryamye hejuru. Ntabwo yari bazeho. Ese ko narenze ko akina ari gatoya mpamvu y'amakoma Nibwo nabonye. Twaje hano ngaha tubwira ngo ni udutoki dukeya. Aba nta jerekani irarenga none haracyari jerekani n'ibice muze. Reka ashyizemo amatafari. Amatafari nashyira. Uzayashyiramo amatafari se? Ubwo ubundi yashyiramo ayahe? Biriya ni biriya byinuze bavugagura. Ibi biriya bya Byamunyu. Byamunyu. Abantu twaragowe. Itafari bya nyabyo se? Bari kubivuga se kuko rwose. Kuri televiziyo bajya babyerekana. Usaza uhambuka. Hari umuntu Usaza udodoka. ibi bitoki bingana gutya yabona nk'amajerekani. Ati ndakize. 10 yakuramo batubura. Muze nibuze ariko wowe ntabwo ujya ubishyiramo. Ntabwo uzatubwire rwose. Uzashyiramo n'isukari. Ariko musa akunda ibintu byiza. Hari imineke bita kamarangande, iba yaravuye i Bugande. Yigora amaza kamarangande iba yaravuye i Bugande. Reba musa. Ese buri kumva turyoshye tuba tuneke musa. Buno butoya sinuze se kamara ya original. Ni kamera ya original. Allah akbar, reba turiya dutoki noneho mana ari gutonora. Asumani se yatubonye. Tuba sawa rwose. Kangana nk'agatoki. Aka kaneke ni ahantu wakara. Se ubu kugira ngo urye iyo mineke uhage warya nka tungana? Kari agatoki kose. Ariko ubwo waba wumva muze atabiteguye, buriya ashyiramo n'ibirere. Amashara arenga, amashara uvanga n'amashara arenga. Ibyo bintu bikora bite? Burongera ngira mu nda hazima. Mana, hari umuntu ejo nabonye ari gusomeza mu kari imineke. Wasanga apfuye. Kwa muganga. Ahubwo azafotore akoze wabwiye musa. Ako gatoki muri guhererekanya bamuzehe niwe ugatonona. Wowe ntabwo ubizi. Bagize muri butu ndi kumwe n'ibyombo bigenda bihonda ngo nkomangera. Ahubwo bakwibutse bate ku kibazo bageze? Asumani ari he? Basumana tatu kari. N'ubutonora. Ni nk'akazinga ntoza bwa bujumba bw'intoza bwo mu bukonje. Hoshe. Bakita akazinga moroko. Arakubeshya. Shoti ye wavugishije umuntu. Dore. Dore ari muri shoti. Imineke ishyushye se. Kare kugera mu ipirahu y'ejo n'ivuta. Urabona nta niyo yabura. Akipirahu mwarabimara. Umwana mu indepure yirire. Ubwo bararya neza. Wakwisobanura iki? Bamwara. Aha ngaho ariko uri buvuge uti ariko ni mwebwe mumenyere ukuntu ntegura ibintu byanjye, ubundi urwagwa ruzashya. Bakubwira oya, wizana ibyo ngibyo, vugisha ukuri. Wambwiye uti hazavamo ijerekani ngo 10,000, uyu nguyu yaguhaye 20,000 by'amajerekani abiri, ubu harimo atatu, wavuze ko harimo 1.5, atatu aravayo. Barazana andi. Bari kujya kuva. Niwe Kariya kanaga gatangira niwe wakavugisha. banze kunywa credit. Hatu byanze se. Uri kwera peneresi. Afite umujinya. Iyo atagonika. Uri kwenga pene ndaya harya cya kindi cyitwa ndaya buganda. Muri kubona hatunjya bizi. Arabizi. Urabona se utazanye nawe yafashe akantu kamwe. Se mu byatsi byose kuki batoramo ibi ngibi? Ishinge. Niyo yenga. Yenga neza. Bagerageje se pasiparumu? Vetiveri urayizi? Na vetiveri urayizi? Ndayizi. Yitwa vetiveri. Nayo iragira nyine, nayo irenga. Cyangwa umukingo. Sayimana. Ararenga igikatsi kitimutse. Ndeba kiriya gikatsi ko kimutse. Yagiye kumutanga kuretse. Mu gihe cyagumye harambe na. Nose ibi byatsi babikuramo gute? Barakamura petit. Barakamura. Sonatube. Uri kwigendeshwa n'amaguru ngo reka ngategera imbere. Kikakujya mu mutwe. Kigahita kikwita umuntu. Utarateruye icyuma cya gikatsi ntabwo agikigura. Yego. Kiriya gikatsi kirakiremereye. Noneho muzehe ari icyuma. Uretse yamuzehe ari icyuma. Ababimenye. Tugize akwirwa ashita reba. Ibi nabakoze imyaka 40. Bigenda. Urakanda n'imanura. Urabonye ikikatsi ko kimuka. Yajya abyina ate se? Yajya abyina ate mupira? Ari mu muvure se. Ako rege. Lucky Dube. Ariko yenga ikinimba man. Bavuna umuneke. Ikinimba umuvure yawe usatura. Oya nawe ujye umuvure ubukomeye. Oya rege. Nose manu. Ari umutobe w'umwate n'uw'intoki uryoha n'uwo. Umwate zindawe. Ubizi ute se? Reba nk'umutobe w'akarenge ka Hatungi. Ni ukugucurika bakajya bengesha umutwe. Nta wundi uzi kwengaze hano byaciyemo. Se wa mugabo ntabwo ubizira amata. Ndabizi. Ndabizi. Atuza namufasha. Ndabizi ba. Manu atabeshya arabizi. Yeah man. No gukameza no mwere. Reka gushyiramo abantu benshi. Genda bizi. Ako Manu kuko atugira nenge man. Oya jya hano hagati man. Muze mwihorere. Muze sura mukura. Tuvaho ngufashe tutaruha. Utaruha mbere. Oya isabije byatara batanga karaba. Iki? Reka ndebe uko Manu abigenza. Uko bitangira bigoranye. Bijabura se. Ntabwo ari genda genda buke witonze. Se bro uraza kunyuguza ryari? Amazani nawe yavamo umukoca mwiza. Reka ntuye mu cyaro hano. Njya mbona uko ntabyo ubona se kuri uko waje man. Ngo kurura imineke ushyiremo hagati. Aha. Rekera ibyo. Noneho reba ikintu gitangaje. Mbonye ikintu kibiza Hatungi ibyuya. Oya na. Abasazi twazamutse muri Oya. Hatungi nta nagatonya. Muri iminsi yarameze nabi. Tugenda kilometero zingahe habe no gututubikana byibura. Oya, yasaga neza nk'umuntu bateye meka hose naravuze, kandi ubu yambaye ikote, yambaye congo, urebye ku mutwe reba Abandi neza twese hariya. twahagiye. Hagati mu ishyamba rya Nyungwe. Tumaze kugenda ibirometero twendaga kugera ku ntuza Gisakura. Igisakura heri. Habe na umva habe no gututubikana. Ntabwo yigeze anatutubikana. Icyo kikwereka ko kwenga bivuna. Biravuna cyane. None akanze kabiri biragira. Akanze kabiri bya byuya biraza. Oya, cya gihe hatumye ntabwo yari ameze neza muri bihe birya bihe. Wowe uriya muntu wamwogoshe yari yasinze. Nanasi iyo bari kunyogosha mpita nsinzi nta mashini y'induhiye ku mutwe. Wumva ariho umuziki. Mpita nsinzira. Yakanuye asanga umuginga yamucunze. Yandangije. Yishe asanga abana bazi. None barakubagaga. Cyanconze nsinzire. Ariko ahangaha twakora. Akora ntibigire icyo bitwara se. Ruhita rupfuba. Ngombwa iriya mineke ishiremo. Ko mu kanya ihita ikomera ino mineke. Iyo tuze irakomera mwana. Komera. Imineke Ni amatafari, imineke ni amategura. Ushaka kutubeshya. Iyi mineke bwakoze. Utangiye kuba amabuye, ndakurahiye. Niba ari uko naniwe. Noneho manu kubera ukuntu yarushye ari gukanda kumva ni amabuye. Ni ukuvuga ngo niko ubu Izo ringi zawe se? Irabyenga. Baragaho nk'indi ingana nk'iriya yazanye. My G utangiye kubitarutsa. Viye yaromoye. G wakwarusha G. Reba G arimo arakurura. Ukuntu viye yomoye se. Reba G arakuna yenga basa G. Urasi murusha. Icyo gikatsi cyose gica kire cyo hasi cyose. Wa mukobwa ufite inzara ndende ntabwo yagira. Ngura amazangwini. Ukaba wisukura. Ndakurusha man. Birakomeye. Ndakurusha ariko. Nuko ngo nije ariko kubisemo ngo wapi ngo agira ngo urimo urafu. Ake wowe ibaza ikintu cyabije yatunga ibyuma. Ikintu cyatumye yatunga biri kiyawe. Ukaba bwisukura. Ukuntu ari kureba muri uriya muvure uri kubona atanakuramo. Bamwe nyine mwanabeshyaga mutarigeze mwese. Abazane we nakure abatabizi. Ntuye muri komine re. Muri komine sure. Atungi ntabwo ari busubiremo. Ari buhegere gukina byegereje. Amazu ariko urabizi ko mva. Ramazani arabizi. Wahise inshinge akabibona. Nabibonye ni ewa. Noneho burangiye hari icyo mutazi. Biriya nenze mu ibasi ibyo byari ibya mbere. Ubwo nari Ko twabonaga urenze se. Kandi mwabonaga ndi inzobere kandi nari nabiretesheje, ariko agatuza kahise gahinduka imyasa. Ibi bintu biragoye. Tekinike. Sasa hari usanzwe ubizi. Siko ubu se ndi bweguke mu gitondo. Wabibonaga ariko ntiwari ubizi. Ntabyo nari. Se mu gitondo ndeguka. Kararangaye. Umusaza ejo azajya guhinga. Ariko byubanza biteye ubwoba, reba hatungi ukuntu do. Yabize. Atungi ntabwo yasubira. Reba ukuntu ari kubireba byonyine. Kanya araje abazisema. Amaze ibyumweru nka bibiri ndi kurya da. Abatungi ni ukurya cyane ntabyo ibyo yaryaga. Hari ibyo bakoresha byitwa mesi biba bimeze. Inzoga ishyevu. Noneho ubu uyu musaza najya gutarura sinzabimenya. Uzibeshye. Tuzaza kuri umwe. Tuzarunywa tu. Se twaba twenze. Se Musa agiye kwenga koko azi kwenga. Musa, gatama neza. Gatama ubwanwa. Ntabwo byiza ariko ndabizi. Hari umuntu ushobora kwengamo hano bigatema. Ubu mu muneke wakomera gute? Oya, mu buzima busanzwe. Hari umuntu ubitemesha bakamena. Abantu batemerewe No ukandagira kugera ku rwina, nta muntu wamugiye kugera ku rwina. Noneho nta muntu wakugerera ku rwina. Oya, bagura nk'umwana akicara ku irembo yatuguka nka ruguru. Nose umwana bamubwira akiruka hataraza. Bimwe bigashya ibindi. Bamubwirwa n'iki se uwo muntu? Baramumenya mani. Keretse uri mushya, ariko abantu muri karitsiye babamo. Twebwe baradupima ngo baduhe imbuto n'umunyu. Ntabwo tuzaba. Urwagwa rwageze mu rwina siko ruba rwanyuze muri N'umeni kora ku buryo mutaramenyesema. Si rushyuha muze rushyuha nyine. Ruba rumeze nk'urutetse. Harya bakuramo hano bagasubizamo hano. Nyamara bya bintu umuntu yavugaga nibyo. Birakomeye. Ngo wamuririye umwana. Umusore rero yagira ngo yumve uko agatobe kaba kameze. Ntabwo ari ubwa mbere we. Oya, ni umutubuzi arabizi cyangwa ni yenze se n'atazi ko yenga se. Ubundi ni gutya benga. Igikatsi kivara kijya hariya. Ariko manu uko byakunaniye abanza gukuraho ibyo kunywa mbere yo kurushyiramo hariya. Nkuramo umuhama nkashyiramo amazi mpimanyije n'umuhama wavuye. Uyu mutobe mushya ni umuhama. Ubundi bizi nkuko yabikubwiye ntabwo. Manu, umuhama urawuzi? Uyu ni umuhama. Mbese hari amazi yagiyemo? Umwikamire. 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 Umwikamire, umuhama. Noneho hari ibindi utazi rero. Iki gikatsi twebwe iyo bamaze gukamura neza baragikanjika bagashyiramo amazi ukajya unywa amaganura, niyo bita amaganura. Gukanjika se ni gukanjika. Bataye indobo ariko kera. Urabona iki ngiki mu kanya araza Ibyo bintu gushyiraho by'inshinge nibyo ufata urumva ugashyira. Ntabwo uburyohe buraba bwashizemo. No gusabika ntibivugitse, gusabika nabyo ni ukugira. Usabika igikatsi twe babyita kugikanjika. Gukanjika. Gusabika umuti, bagasabika umusemburo. Uwo bita umusabike. Gukanjikana kumwe barya shikarete bitandukanye. Gukanjika no kurya shikarete biratandukanye. Urumva ntabwo hano nyine uburyohe buba bwashizemo, barakamura noneho bagashyira mu ndobo bagashyiramo amazi. Ntabwo bahita babijugunya. Hano bitarisha. Wabitarisha udase kandi uri bubikanjike. Abantu barabinywa. Abinabo babimaramo, bamaramo isa. Bagashyiramo amazi. Bagahita babigi bagahita babigi. Iyo umaze gukuramo umuhama urongera. Ubundi shyiraho kamera noneho ko umutobe waje. Dushyiremo hatungi katubeshye tihatungi, reba ibintu yakoze. Yatongi yazanye igikatsi. Cyahebye wakajya. Cyakantu baharya bakita agati bashyira. Ubutanda. Agakambuzo karahari. Mwakazanye we. Kari hano. Ni props nziza. Kazana kabe kari hafi kuko bigeze igihe cyo. Bagashyiraho iki? Bashyiraho ibyo bikatsi. Bakajya bakamurira nyine. Iyo utagafite se? Nese urumva byakunda. Wakamura ute nyine? Kereka wenze duke, ubwo se wakamura utya? Bakamuza amani nabyo biravuna. Nibyo bivuna gukamura. Bakamuza ivi. Nose hatungi barabishobora. Oya, ntabwo tubigeraho, ntabwo yaba. Ndashyiraho gusa nkandiro ndagakora. Oya, wambaye inuza ntibyakunda tu. Wambaye ipantaro. Ari no gushyiraho gutya ugakandisha amaboko. Amaboko. Mwese bakoresha ibi. Bakoresha ivi. Iyo ufite ibikatsi byinshi ukoresha ivi. Aha, baranakuze, baranakuze. Naka. Kazaba koga. Kozeho ariko dukiye. Sasa yareka kubyina. Atonye ntabwo bimeteje cyane. Wabaye kanga tujye kwahagaze neza. Yego mana yanjye. Reba tujye neza, imineke ntabwo ari ikintu. Ibi byaje bite hato? Imineke ibindi. Félicitations hatu, félicitations rwose.